kubona ariko reka nyihe icyubahiro yo kabyara. Yesu ushimwe. Haleluya. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ngiye kubona mbona abantu benshi barimo barambuka. Ngiye kubona mbona abantu benshi barimo barambuka bava ahantu nabonaga bari bameze nkaho bicucikiye, ariko imbere yabo hari amazi atemba menshi yababujije kwambuka. Ngiye kubona mbona Imana izanye ikintu kimeze nk'ikiraro ishyiraho barambuka. Imana irambwira ngo mbabwire ngo irengeye Abanyarwanda. Ibyo mvuze abantu barimo babyumva. Impanuka, abantu basenga badufasha gusenga. Dusengera igihugu. Umwaka washize twagiye dusengera impanuka, igihe kinini zigenda zikurwaho, byagiye bigaragara kenshi nagiye mbivuga. Hari n'izo nagombaga kuvuga ko ziri bube kandi nta kizihagarika. Ntabwo rero icyo cyanshimishije kubera ko zitahagaze, zabaye, ariko hari n'izo twasengeye zirahagarara. Nze kongera rero ni nko guhuruza abantu cyangwa ni nko gutabaza kugira ngo abantu basenga badufashe, amatorero n'amadini badufashe basenge, kuko impanuka zigiye kwiyongera. Ugushya kw'amazu kugiye kwiyongera. Inkongi nyinshi ziraje. Inkongi nyinshi z'umuriro ziraje. Abantu basenge rero, basengera impanuka, basengere inkongi z'imiriro. Nimvuga inkongi z'imiriro ni kwa kudasenga urasengera. Imana yabantumyeho ngo musenge. Indi message rero, nabonye abantu benshi bahomba pe. Nzi niba abantu turimo tubyumva kimwe cyangwa tukiri muri bya bindi ngo ibyo nta gihe bitahanuwe, ngo ibyo nta gihe bitavuzwe. Hari abantu bajya bavuga gutyo, baguma kuri icyo cyizere, bakumva ko niba tubwiye ngo dusengere impanuka, tukumva ko ari izizaza mu mwaka utaha. Haje inzara. Inzara iraje. Inzara iraje. Inzara iraje. Inzara iraje. Abasenga mukomeze gusenga. Baza ngo wajyaga mu butayu ntukijyayo. Oya, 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 oya. Aho gusengera harahari. Harahari. No mu cyumba we wakwicara ugasenga. Nawe uriho ukora muri biro, aho uri wakwicara ugasenga. Reka tubasuze twifurize amahoro y'Imana, twifurize umugisha w'Imana mwese mudukunda kandi mukurikira ibiganiro byose byacu. Reka mvuge ngo ineza y'Imana nibane namwe kandi umugisha w'Imana ubo ndetse n'abanyu bose hafi na kure mu bice bitandukanye mugiye muherereyemo. Reka mwese nizere ko muri amahoro. Ndabasuje, mbifurije umugisha w'Imana, mbifurije guhirwa n'imirimo y'amaboko yanyu. Uwiteka Imana wagiriye neza, Uwiteka Imana abumvire ku munsi w'amakuba. Izina ry'Uwiteka Imana abariryo ribarengera mu gihe nk'iki ngiki. Ngize umugisha ndi kumwe n'umukozi w'Imana Eric Mugabe, muhanuzi w'Imana. Imana kugenda ikoresha imirimo n'ibitangaza
mu gihe nk'iki kintu tujya kwa nawe reka mbase kugira ngo mbane natwe muri icyo kiganza tugitangirane kandi tujyane ku musozo muze guhabwa umugisha wabumvishe ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Reka dumusuhuze twinjiye mu kiganiro cyacu. Mugabo uraho? muraho ni amahoro? ni makeya yampaye amahoro ni makeya, ni make. byagenze ubundi ikintu gituma umuntu atagira amahoro ni ibyaha. Nimba gwe mu byaha maze tubwiye twature tugusabira imbabazi. Nta byaha naguyemo none amahoro atayagete ariko ntayo. Ndabibabwira nyuma impamvu adahari kuri wowe ariko njye ndayafite kubasenga kandi nanjye nsenga. Njyewe ndavuga ibyo nabonye. Ushobora kuvuga nanjye mvuga ibyo nabonye. Ushobora kuvuga ko yafite ariko utayafite. Nyine biri avuga ngo nta mahoro y'umunyabyaha niko Yesu avuga. Niko Uwiteka avuga nta mahoro y'umunyabyaha. Nimba ntari umunyabyaha ntabuzwa n'iki kugira amahoro. Kandi ngo ubwo Yesu ankunda nda amahoro no mu byago nzaririmba. Haleluya. Amen. No mu byago nzaririmba. Si ibyo nubyemera. Amahoro yo mu bisanzwe arahari. Ariko icyo navugaga mvuga ko ntayo buriya hagiye ibintu bijya bihinduka. Ibintu bigahinduka bitewe n'ibyo wabonye. Impamvu rero mvuze ngo nta mahoro ntayo koko. Wenda reka mbanze ndasa n'inzira muri message. Reka tugiye kubitwara. Senga Imana. Numara gusenga Imana uhite winjira ukomeze. Uri Imana nziza, uri Imana ishoboye byose, uri Imana itebuka igatabara aho rukomeye. Niyo mpamvu tukwiringiye, niyo mpamvu tuguhanze amaso guhera none kugeza iminsi yose duherereje imbere. Tuzi kuri Imana ishoboye byose, niyo mpamvu rero tutakuvaho kuko nta handi twajya, nta handi twakwishindikirizaho utari wowe. Bana natwe rero muri aka kanya uduhagarareho, twese dutunganya tutakiranutse neza hose, utubabarire kandi kiruta byose urukire kubana natwe. Ngaho rero Kristo ndasenze nsengera abarwayi ngo babarire ubakize mu izina ryawe kuko tuzi ko wowe ukiza, tuzi ko wowe muganga mukuru. Ndetse Kristo n'abaduhe ibyifuzo bose abaremerewe ari abarwayi abo bose ndabagushyize mu biganza byawe ngo ubagire neza bakugeraho umugisha. Urakoze rero ko banye natwe kandi urakoze ko dushyigikiye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Karibu. Murakoze. Abantu benshi hari bamaze kutumenya. Amazina rero ni Mugabe Eric nkuko mubizi cyangwa mubyumva. Mwene data aramambaza ngo ni amahoro, mubwira ko ntayo kuko ntayo nabonaga. Impamvu rero ntayo nabonaga niyi ngiye kuvuga. Burani nkubwira ngo nta mahoro nuko namba nabonye, ariko abantu babyitiranye ntago ari amahoro yo kutaryama ngo usinzire wenda ku gihugu. Igihugu cyacu ni amahoro, ni umutekano musa. Inshuti zacu ni umutekano musa. Umutekano ni amahoro, ni amahoro mu gihugu cyacu, ni amahoro. Aho navugiraga rero hatari amahoro, mbajije umuvandimwe mbajije ngo ni amahoro, muga ko nayo ni ukubera ibyo nabonye. Hano kugira ngo tubwire ibyo wabonye tumenye nimba ari ugusenga. Reka bari cyo mperaho, ndumva ari nacyo cyihutirwa cyane. Niyo mpamvu ubonye nza igitaraganya nihuta. Iri joro rya mbere ribi cyane. Ijoro rya mbere ribi cyane, abadukurikira babyumve kandi n'abasengera igihugu cyacu cy'u Rwanda badusengere, n'abasengera abaturage badusengere kuko impanuka zikomeye ziraje.
sinzi niba ibyo mvuze abantu barimo babyumva. Impanuka, abantu basenga badufasha gusenga, kirimo impanuka nyinshi z'amamodoka, kirimo inkongi nyinshi z'umuriro. Ubushize umwaka washize twagiye dusengera impanuka, igihe kinini zigenda zikurwaho, byagiye bigaragara kenshi, nagiye mbivuga. Hari n'izo nagombaga kuvuga ko ziri bube kandi nta kizihagarika. Ntabwo rero icyo cyanshimishije kubera ko zitahagaze, zabaye, ariko hari n'izo twasengeye zirahagarara. Nze kongera rero ni nko guhuruza abantu cyangwa ni nko gutabaza kugira ngo abantu basenga badufashe, amatorero n'amadini badufashe basenge, abasenga basenge kugira ngo Imana y'amahoro igire ite iduhagarareho, kuko impanuka zigiye kwiyongera. Ugushya kw'amazu kugiye kwiyongera. Inkongi nyinshi ziraje, inkongi nyinshi z'umuriro ziraje. Abantu basenge rero, basengere impanuka, basengere inkongi z'imiriro. Nimvuga inkongi z'imiriro ni kwa kuno mujya mubona mukabona inzira ahiye, mukabona sosiyete runaka irahiye, mukabona. Kandi bantu musenga, mutwumva, mudukurikiye, bantu muri hanze, bantu muri mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, inshuti zacu, ubundi ngo n'Imana yirirwa ahandi ikagira gute igataha i Rwanda. Mbese urumvira irara mu gihugu cyacu. Niyo mpamvu rero dukomeze tuyingingeho kabyara hiri aho irara mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Nanone nongere mbisubiremo, ubushize naravuze ngo hari inzu igiye gushya mu mujyi wa Kigali, irashya ariko Imana ihagararaho. Ni nk'ikimenyetso Imana yatanze kugira ngo yereke abantu ko ishoboye byose. Abavuga ko Imana itariho, bavuga ko ubuhanuzi butabaho, ni urugero Imana yatanze. Uko ni ukuri mbabwiye, bantu musenga, abanyamasengesho, ADPR, AR, bantu musenga. Imana yambwiye ngo musengere impanuka, musengere no gushya. Ibyo mbabwira ni ukuri. Niba ushaka ukuri, senga, kuko nudasenga urasengera. Imana yabantumyeho ngo musenge. Indi message rero, nabonye abantu benshi bahomba pe. Nabonye benshi bahomba. Abakoraga mukabona biriho biragenda. Imana yambwiye ngo mbwira abantu benshi bari bizeye inyungu z'ibyo barimo ko bagiye kugira gute guhomba. Abantu bagiye guhomba kubera kutumvira iki Imana. Imana yambwiye ngo abantu bayo barababaye. Hari abantu bababaye. Urarya mu gitondo, saa sita ukarya, nimugoroba ukarya, ariko hari abantu bashonje. Nyamara urakora ukunguka, ukibwira ko atari Imana irimo kugira gute kugutera iteka kugira ngo ibyo ukora byunguke, ariko ntunafasha abantu bayo. Imana yambwiye ngo nkubwire ngo nushaka usenge, nushaka usaba imbabazi, kuko nutabikora. Ndumva iyo message muyumvishe neza cyane. Dore indi message rero, ntabwo ndi bubatindire. Indi message ikomeye cyane ni uko haje inzara. Inzara iraje. Abasenga mukomeze gusenga. Inzara iraje.
ntabwo ari iry'uyu munsi gusa, iri yerekwa ntabwo ari iry'uyu munsi gusa, ariko uyu munsi nibwo Imana yambwiye ngo mbwire abantu ngo inzara iraje, ngo inzara iraje. ubwo abari maso basenge basengera n'inzara kugira ngo Imana iturengere, Imana ikureho inzara. Sinzi niba abantu turimo tubyumva kimwe cyangwa tukiri muri bya bindi ngo ibyo nta gihe bitahanuwe, ngo ibyo nta gihe bitavuzwe. Hari abantu bajya bavuga gutyo, baguma kuri icyo cyizere, bakumva ko niba tubwiye ngo dusengere impanuka tukumva ko ari izizaza mu mwaka utaha. Oya, niba tubwiwe ngo dusengere inzu zigiye gushya Imana ibikureho tukumva ko ari ibizaza umwaka utaha. Ntabwo ariko bimeze rero nshuti zanjye, mbabwiza ukuri, ahubwo nimugire gute, mube maso musenge, kuko akaga Satani yaroshye mu gihugu cyacu k'impanuka, gushya kw'amazu, ndagira ngo mbwire abantu ngo nimube maso dusenge. Ushobora kwitwaza ngo insengero zimwe zarafunzwe ntawe ufite aho gusengera, ushobora kwitwaza ngo wajyaga mu butayu ntukijyayo. Oya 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 oya, aho gusengera harahari, harahari. No mu cyumba iwawe wakicara ugasenga, nawe uriho ukora muri biro aho uri wakicara ugasenga. Satani arashaka kuruteza impanuka, ukavuga uti Imana tabara. Satani arashaka kuruteza inzara. Ntabwo wasenga gutyo, ntabwo twafatiriza hamwe, twafatikanya hamwe ngo dusenge dusaba Imana kugira ngo itabare, ibarinde gushya kw'inzu, ibarinde ibihombo, ngo nukuri natwe Imana ibure kugira gute kutwumva. Imana yatwumva, mudufashe rero, mudufashe. Kuko ahari iyo mubona wenda Mugabe asenga cyangwa n'undi nkanjye asenga, ntabwo muba mukwiye kutuvunisha, muba mugomba kudufasha kugira ngo dufatanye dusenge, kandi gusenga bituzanira ibyiza, bituzanira ihumure, bituzanira gukomera mu mitima, bituma tuba imbere y'Imana cyane, bituma tujyana ubusabane nayo, bituma hari amakuru tumenya y'ijuru, bituma hari amakuru tumenya y'ibiri imbere cyangwa ibyahise. Yesu atugirire neza, Imana itugirire neza cyane. Yesu atugirire neza cyane. Haleluya, Imana ishimwe. Imana itugirire neza cyane, Imana itugirire neza cyane. Yesu ushimwe. Yo, haleluya, haleluya, Yesu ushimwe. Ngiye kubona, ariko reka nyihe icyubahiro yo kabyara. Yesu ushimwe. Haleluya, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ngiye kubona mbona abantu benshi barimo barambuka. Ngiye kubona mbona abantu benshi barimo barambuka bava ahantu nabonaga bari bameze nk'aho bicucikiye, ariko imbere yabo hari amazi atemba menshi yababujije kwambuka. Ngiye kubona mbona Imana izanye ikintu kimeze nk'ikiraro ishyiraho barambuka. Imana irambwira ngo mbabwire ngo irengeye Abanyarwanda. Ni abasenga ariko, kuko abenshi nabonaga bafite ibitabo by'indirimbo, abenshi mbona bafite Bibiliya. Nubwo buryo mbibonye, Imana ishimwe, Imana ishimwe cyane. Nubwo buryo mbibonye, ariko mbonye abasenga, ntabwo nabonaga badasenga. Bivuze ngo rero aho kugira ngo tugire umubare muke w'abasenga, ahubwo twagira umubare mwinshi w'abasenga, kugira ngo twese tubashe kugira gute kwambuka kiriya kiraro. Yesu aduhana umugisha. Message nari mfite nizo rero, sinzi niba hari icyo mwambaza, ariko message nari mfite nizo. Nibutsa gukora abantu ko bakora subscribe kuri Mugabe TV, Umusaraba TV, ndetse na Byizerwa TV.
Yesu rero aduhana umugisha, ndi inshuti yanyu, ndabakunda, nkunda kubasengera, mutazajya mubona iminwa rimwe na rimwe yumye, mubone nahonze. Ni byinshi muri urugendo, ni byinshi. Gusenga bisaba kwibabaza, ntabwo gusenga rero ari umunezero. Gusenga ntabwo ari umunezero, gusenga ntabwo ari umunezero, ahubwo gusenga ni ukwibabaza ukagera ku cyo ushaka. Imana itugire neza. Nimba gusenga atari umunezero, kuki mubikora? Turabikora kuko ubu nonaha ntabwo ari umunezero mvuga ngo umurimo, kuko ari umunezero waha mu isi, ariko icyo ndiho mparanira nzi ko mu ijuru nzagira umunezero. Gusenga bizana ijuru cyane. Urakoze cyane Mugabe ku butumwa bwiza utambukije, ariko reka twibaze kano kantu utubwiye ubutumwa Imana iguhaye. Ubundi akamaro k'ubutumwa bwiza aba ari akahe ku banyamunsi z'amatora? Umuntu ushaka kutuvuga ati ese kuki uje kubitubwira, inyungu zo kugira ngo tumenye ibyo bintu aba ari izihe? Inyungu z'ubutumwa mba ntanga ntabwo ari izanjye gusa, n'iz'abantu bose, abanyarwanda cyane cyane, kuko buriya ngo ujya gutera uburezi arabwibanza. Mbere na mbere icyo nshingiraho mvuga ko mbere na mbere babanza kugera ku banyarwanda. Icya mbere simvuga igifaransa, simvuga icyongereza ngo abazungu barabyumva, mbwira abanyarwanda, noneho abize bafite amashuri nabo bagasobanurira. Impamvu rero mbivuga gutya cyangwa ntambutse ubutumwa gutya mu kinyarwanda, nirwo rurimi nzi, nicyo cya mbere. Icya kabiri, hari benshi kuva ntangiye gutanga ubutumwa, hari benshi rwose bahindukiye, hari benshi bihannye. Abantu benshi bari batwite, abana b'abakobwa bari batwite, bavuga bati twumvishije ubutumwa utanga, ariko twari twarafashe icyemezo iki n'iki cyo gukuramo inda, ariko turasaba imbabazi Imana ko tubiretse. Bigenda ubutumwa rero ntanga bugenda bwubaka benshi, bufasha benshi. Abenshi muzajya mubana no muri komantere, ariko bavuga bati ni byiza rwose, gikomeze utubwire, turagukunda. Nanjye ndabakunda inshuti zanjye, kandi nta kindi kiba gitumye mera gutya, nta kindi kiba gitumye nsenga, nta kindi. Ndasenga kandi cyane cyane namwe nkagira gute, nkabasengera. Yego. Ijambo rye riravuga ngo ubuhanuzi, akamaro k'ubuhanuzi bwungura itorero. Hari umuntu ushobora gutumva muri kano kanya ko se itorero ni iki, akahita rifata wenda nk'amwe mu madini afunze atari gukora, ugasanga n'umuntu ugasanga hari umuntu uyu munsi wiciye mu rugo kubera yuko wenda aho asengera hatujuje ibisabwa, atarasura, bavuga ati itorero se ni njyewe, itorero ni iki? Iyo bavuze ngo ubuhanuzi bwungura itorero, baba bashatse kuvuga iki? Ubuhanuzi bwungura itorero, nzi ko itorero ari irya Kristo. Niko mbizi, nta bindi bintu nzi. Ubwo itorero tuvuge ko byungura umugeni wa Kristo, buri wese akaba ari umugeni. None ubushize wigeze kumbaza, urambaza ngo se sinzi ikintu twavuzeho, twari mu kiganiro ubushize, urambwira uti niba nkubwira nti twese nirwo rugendo, ntawe uzajya. Watubwiye ko buri wese azagenda anyuze mu rupfu, ariko wita wihanura yuko ushobora kuzagera udapfuye, ashobora kuzasanga ugihari. Nibyo njye nasabaga, nibyo njye mba nsaba, ariko ni ugusaba, kandi tujye dusaba ibyo dushaka, tujye dusaba Imana ibyo dushaka, izana bidukorera, ndetse twebwe kwidutuma. Kandi ese iyo umuntu atumwa agatumika, ariko na Petero rero batumaga buriya na Yohana, kandi babacira ihangane, babacira mu mavuta, irabyemye, ntabwo yabigira impamvu rero. Yego, ndabyumva cyane, ndanabyemera. Ba Pawulo abana rero batumye bazira n'ubutumwa nturabuzi, kandi emera ko bapfa. Nanjye narabuzize.
narabuzize none se wagize ngo ntabwo niba baraguteka mu mugwa wote cyangwa bagukubita uzira ubutumwa. aha byihorere baca umugani mu kinyarwanda ngo akari iwanyu urahora. Akari iwanyu urahora muzehe, umugani wari uwuzi, akari iwanyu urahora. twikomereze tujya dusatira umusozo w'ubutumwa bwiza Imana yari yaguhaye, kandi tugusabire umugisha Mugabe, wakoze cyane kubwo kumvira umwuka ukazana ubutumwa. Impamvu intego ni ukugira ngo abantu bahindukirire bamenye Imana, bahindukire bave mu byaha, bahindukire bave mu bibi, kugira ngo Imana, kuko abizera twemeza tuvuga yuko hano mu isi atari iwacu uko byenda kose, ubwo tutazi umunsi ariko Yesu azaza. No kugira ngo rero ubutumwa, no kugira ngo twitegure, twirimbishe Yesu azasanga twiteguye tujyane nawe mu bwami bwo mu ijuru. Mugwe tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu, sinzi nimba ari cyo ndawa wisubiye kugira ngo nacyo tuguhe umwanya ugitambutse. Murakoze, na icyo navuga, Imana y'amahoro ikomeze kuturinda impanuka, turinde gushya kwa hato na hato kw'imiriro, twika amazu, Imana iturinde inzara, ariko ibyo byose hamwe no gusenga. Niyo mpamvu nk'ubwo ndakubwira abantu ngo mureke dusenge, kandi koko nimureke dusenge, mureke dusenge kugira ngo Imana y'amahoro iduhagarareho, itwambike imbaraga. Ndumva nta kindi rero, tugannye ku musozo w'ikiganiro cyacu. Nimero yo ngira ngo benshi barayizi, ni 0788 966 9karindwi 41. Wanyandikira kuri WhatsApp, kuko ubu ndarwaye, maze iminsi ndwaye, sinzi niba abantu benshi barabizi, ariko ntabwo uranyipfa kuvugira kuri telefone cyane. Ariko bibaye byiza ufite icyifuzo, ufite icyifuzo cyo gushaka ko nkusengera Imana, wanyandikira kuri WhatsApp, nimero ngiri kuri WhatsApp, wanyandikira message, ukambwira icyifuzo, icyo cyari cyo cyose ufite ukambwira, hanyuma tukabasha gusenga Imana kugira ngo Imana y'amahoro idutabare. Nimero rero niyo ngiyo, amazina ni Mugabe Eric. Yesu abaha umugisha kandi abakunda kandi abasengera. Ni ukuri icyo nifuriza nuko mukora mukunguka, icyo mbifuriza nuko mwamenya umwami wacu, tukaba hafi cyane kandi tukarushaho gusenga, kuko nidusenga tukaba maso nibwo Imana izadutabara. Yesu aduhana umugisha rero, ibihe byiza. Urakoze cyane, tukajya ku musozi w'ikiganiro cyacu. Inshuti bavandimwe, muri kumwe natwe muri kino kiganiro, muri buno butumwa dusubikiye ahangaha, ariko kandi Mugabe Imana igira ikiyongera kumuhishurira, tuzongera tumubone atugezaho ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Reka tuvuge ngo ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo no gufashwa n'umwuka wera bibaye namwe mwese aho muhere hose mu bitandukanye, kandi Imana ihaze kwifuza kwanyu. Imana ibagirire neza, Uwiteka Imana w'umugisha, Uwiteka Imana abagurira imbago mu izina rya Yesu Kristo. Amen.